Turacyari mu byishimo bya ekipi ya Rayon Sports, turacyari mu kanyamuneza abariyo aho muri hose. Reka mbasuhuze, by the way, reka mbifurize amahoro meza, reka mbifurize umugisha w'Imana, kuko murabizi ko ekipe yacu ya Gikundiro ari ekipe y'Imana. Kuri ubu rero nje kubabwira ibintu by'ubukire bigiye kuba muri ekipe yacu nyuma yaho yitwaye neza, ikaba ekipe ya mbere yo mu rw'imisozi igihumbi ibashije kugera mu matsinda ya CAF Confederation Cup. Kuri ubu rero ubu tuvugana kuva ekipe ya Rayon Sports iri Maputo, tuvaneho agahimbaza musiki abafana bemereye abakinnyi, tuvaneho ibyishimo abakinnyi bemereye abafana. Kuri ubu mbabwira ubukire muri ekipe ya Rayon Sports bugiye kuvuza ubuhuha. Ore ntabwo nzi uko nabivuga, gusa ubyemere cyangwa bihakane, Rayon Sports ifite ingufu, Rayon Sports ifite ingufu. Kuri ubu rero Rayon Sports ifite ingufu kuva aho iboneye itike yo kujya mu matsinda ya CAF Confederation Cup, igiye guhabwa ibihumbi by'amadolari angana n'ibihumbi 275,000, ibihumbi ekipe irakize wane kujya mu matsinda byonyine bihaye ekipi ya Rayon Sports ububasha bwo kubona miliyoni zisaga 230,000 bije y'umwaka wose ekipi yacu yajyaga ikoresha, iyibonye mu gihe cy'iminota 90. Ubwo ni ubukire bwa mbere, reka nizere ko mwamaze kubimenya. Miliyoni 230,000 z'amafaranga y'u Rwanda ahwanye n'ibihumbi man, aya mafaranga yubatse etaje muri Kigali, don't joke, aya mafaranga yubatse etaje muri Kigali ni ibihumbi 275,000 by'amadolari ya Amerika. Rayon Sports niva Imaputo ikagera i Kigali, deja kuva muri CAF harahita hakorwa transaction za buno bukire ugiye muri ekipe ya Rayon Sports. Rero ekipe ya Rayon Sports ngiye mu matsinda, iramutse ibaye iya gatatu mu matsinda isezerewe, nanone abe ariyo ihabwa nk'imamba iyicyura, bivuze ngo ekipi ya Rayon Sports nijya mu matsinda izavuga ngo dukine dushaka kuba aba gatatu. Guys, niba isezerera mu mvugo y'urubyiruko bahite bayikoma izindi miliyoni 230,000. Hey, ntabwo ndi kubyizera, by the way. Twongeye twari ubwo bivuze ngo kujya mu matsinda kuba uwa gatatu bihwanye na miliyoni byibuze 100 bikira mariya wo mu ijuru. Rayon Sports irakize, reka dukomeze. Mu gihe rero ekipe ya Rayon Sports ibashije kuba iya mbere cyangwa iya kabiri mu itsinda ikajya muri kimwe cya kane, abyumva, noneho igasezererwa muri kimwe cya kane, muri kubyumva, izahabwa aya mafaranga ateye ubwoba. Ubundi mu Rwanda hari abantu baya reka dukomeze, izahabwa ibihumbi 350,000 by'amadolari ya Amerika, miliyoni 295,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Hey, oreyo ekipe y'Imana, reyo ubu
ubyemere. Reka dufate pause. Reka dufate pause kubera ko ibigiye gukurikiraho abareye mubyumvishe mwahita mwumva ko mukwiye kubaka stade ya Gikundiro. Gikundiro Stadium mwayubaka mu Nzove, mwayubaka i Musanze, mwayubaka Nyarugenge, mwayubaka Gacuriro, ariko ibigiye gukurikiraho noneho narindi kubabwira ibyo abakuriye ekipi ya Rayon Sports ibaye igeze muri kimwe cya kane igasezererwa ko yahabwa akayabo k'ibihumbi 350 by'amadolari ya Amerika, miliyoni hafi zisaga 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Ariko noneho ibaye igeze muri kimwe cya kabiri igasezererwa. Reka dusoreze aho ngaho, by the way, kubera ko deja ubu Rayon Sports igiye kugura umukinnyi mwiza muri East Africa. Ubukire bwiyongereye, ibaye igeze muri kimwe cya kabiri igasezererwa, yahabwa ibihumbi 450 by'amadolari. Namwe mukuye muzi imibare igihe nahereye cyose. Ariko Rayon Sports disi oh. N'ejo bugacya hari igihuba mu kigeragezo gikaze, ntubashe kwishyura abakinnyi n'abatoza, wajya muri CAF Confederations Cup mu matsinda byonyine. Ivaminanti wongeye kumwishyura mu manyarwanda byatu mu madolari, bakwizera Piero byatu mu marundi ba reka dukomeze. Noneho ekipi ya Rayon Sports itsinzwe kuri finali yahabwa ibihumbi 625 by'amadolari ya Amerika, ni miliyoni 526 z'amafaranga. Amafaranga kuyavuga deja sinzi niba ari kuyavuga neza. Ariko noneho ekipe ya Rayon Sports ibaye itwaye igikombe yahabwa miliyoni imwe n'ibihumbi 250 by'amadolari ya Amerika. Aya ngaya akaba angana n'umushahara w'umwaka wose uhembwa Petro Cech wo muri Arsenal, umushahara wose uhembwa ewe data we uhembwa Mohamed Salah wo muri Liverpool, usigaye utsinda ibitego amakipe agahabuka. Bivuze ko Rayon Sports ibaye itwaye igikombe. Ubukene bye bye. Yahabwa miliyari imwe na miliyoni 56 z'amafaranga y'u Rwanda. Ngaho umva ko muvuga. Rayon Sports irakize. Babwira mukore ibintu byiza, nubwo batugambanira nubwo baturwanya ariko dukore ibintu byiza. Muri kumva ko byonyine kuba ekipe ya Rayon Sports igiye mu matsinda bihaye ubushobozi bwo kuba imwe mu maekipe afite amikoro akomeye hano mu karere. Urumva ko deja igiye ku rwego rumwe mu rwa Yanga, nubwo wenda bitanganya ubukombe ariko earnings cyangwa income Rayon Sports igiye kujya ibona muri ino mikino ya CAF Confederations Cup group stages ni amafaranga menshi cyane. Ariyo mpamvu mbwira umureyo wese, haba uri Musanze, uri muri Nyanza, uri muri aho uri hose, wumve ko utagomba kuzabura ku mahoro kubera ko imikino yose ya ekipi ya Rayon Sports izajya ibera ku mahoro. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko imikino yose ya ekipi ya Rayon Sports izakinira mu Rwanda tugomba kuyitsinda. Noneho n'ikiyongeraho, Rwatubyaye Abdul nawe ashobora kuba yaraje muri ekipe kugira ngo atange motivation. N'ikiyongeraho, Kwizera Pierrot nawe guys
urubuga rw'imikino Rayon Sports iradukiranye. Gusa nta kanyamuneza, ni ibyishimo bikomeye, ariko ikintu kimwe twebwe nk'abafana ba ekipi ya Rayon Sports twifuza ni yuko staff ya Rayon Sports itazibeshya ngo aya mafaranga yakoreshe nabi. Aya ni amafaranga Rayon Sports yakoresha yubaka akademi cyangwa ishuri ry'abatoya ryajya ritanga abakinnyi bakomeye mu minsi iri imbere. Kandi aya ni amafaranga yafasha Rayon Sports kuva mu myenda yose yari imazemo igihe kinini, kubera ko murabizi ni ekipe isaba abafana, isaba Abanyarwanda bayikunda bayifana, mudufashe dukore transfer. Ariko noneho kuri ubu ngubu nakwemeza ko ekipe ya Rayon Sports ntabwo ikiri mu ma ekipe y'amasabirizi, nta nubwo ikiri mu ma ekipe ari aho ngaho aciriritse, kubera ko ibyo ikoze ubwabyo ni amateka, ubwabyo ni amafaranga, ubwabyo ni ubukire, kandi ni n'iterambere ikipe ya Rayon Sports igezeho nyuma y'igihe kinini byifuzwa n'Abanyarwanda benshi, kubona ikipe yo mu Rwanda ikina imikino yo mu matsinda, mu mikino nyafurika ihuza amakipe akomeye mu bihugu byayo. Gusa kuri ubu Rayon Sports ibimburiye andi makipe, binasobanuye ko icy'amahoro, igikombe cya shampiyona nibarebeho, ni ibya Rayon Sports gikundiro. Oreyo mukomeze mugire ibihe byiza. Rero nanjye nari natangaye ubukire Rayon Sports igiye kubona, nanjye bazameho, nawe bazaguheho, nakana kabazamubehe, twese bazaduheho. Ariko mbibutsa ko gukora subscribe kuri TV bose babireba, utazabeshywa, uzabwirwa inkuru z'ukuri, kandi uzabwirwa inkuru mpamo utabasha kubona ahandi aho ariho hose hano mu Rwanda, usibye kuri TV bose babireba na ba bandi, ntabwo twebwe tubabeshya. So Imana ikomeze barinde kandi babe hafi. Ngewe nari Ali Cyogero mu bo bahendwanye cyane, the one and only Gikundiro forever, match generation, blue is the color, sky is the limit. Imana ikomeze barinde rero kandi babe umugisha, by'umwihariko abafana ba ekipe ya Rayon Sports bari mu Rwanda kandi bari no hanze yarwo, aho muri mutanga imisanzu, muzaze kuri Stade Amahoro mugure imipira, kugira ngo Gikundiro yacu ikomeze kubaho neza, kandi Gikundiro yacu ikomeze gutera imbere. Be blessed.